hari hari bakunze ba misitajoyi nda tivi nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu naho ugiye kubagezaho aya makuru ni misitajoyi nda ndamwenye umwana utarasama icyaha akaba ari umusamariya nk'uko rero dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya kongo kubw'umutekano warimucya ndetse ukaba waratangiye kwijundika ibihugu byinshi cyane utavanyemo igihugu cya uganda ndetse n'igihugu cy'u rwanda ndetse utibage n'igihugu cya kenya ubu kuriizsaha perezida kisekedi cirombo akomeje gutandukana n'abantu benshi cyane sa bayobozi ndetse si bagenzi si, be b'abaperezida izi isaha abo ari kuvugana nabo ni imbagwa saha umuntu bubari gukorana neza ndetse winjitiye ni umuntu bita ni umuntu bita kisekedi ndetse na ndetse na evariste ndayishimiye uyunguyu akaba ari umuperezida wa burundu kuri izi sawungu bakaba arimo bahuzwa uko ari kugenda amufasha muri iki gisirikare cya faride sawo gitangiye guhondagurirwa iyi masi si za teretwari kirori aho ngaho bose bakaba bamaze kuhasiga ubuzima ubu emu makumyabiri na gatatu imaze gutangaza ko byanze bikunze imaze gufata utu duce twose ndetse bakavuga ko byanze bikunze ko batazongera kuturekura bitewe n'uko ibintu basanzwe bumvikana ko batabishyira muri gahunda mu gihe ataraba inama mpuzamahanga ndetse inama yo kwicara hasi bakiga iki kibazo cy'uyu mutekano mukeya ko nta kintu azigera akora ndetse nta n'ikintu uzigera ukora ndetse uyu mutwe wa emu makumyabiri na ukaba ukomeje gukataza mu umumirwanire ndetse ubungubu igisirikare cya faride isaho kimwe na kimwe bari kukijyana ku rugamba kuvuga gusezera gusezera bikaba ngombwa ko ari ikibazo gikomeye cyane gusa abasirikare bose bari mu gisirikare cya farideze ababyeyi babo barimo batabariza amahanga yose koko uwo bari gufata ari gukorana n'umutwe wawe wa makumyabiri ari kwicwa rubozwa ndetse bari kumufata ari kuvuga ko bagiye kumujyana ku bikarangira bigenze gutyo nkuko rero dusanzwe tuwagezeho amakuru gatanu kuri gatanu naho undi mwana ubagezeho amakuru ni minisita joyinda mwebwe icyo musabwa ni ugukora sabonisheya komenti ahasigaye tukamenya ko mudukora icyo muti bagiye gukanda kuri yarayike ndetse na kakazogera kugira ngo buri kiganiro cyose twaparodinge kike kibageraho gatanu kuri gatanu nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu ngena avuze ko konzajya mbazigezaho amakuru mashyashya yizewe kimwe nkuko namwe mukomeje kudushyigikira haba mu bikorwa biri kure cyane ndetse n'ibiri hasi ubu amakuru tugiye kubagezaho ni uko umujyi wa bukwavu ahangaha akaba ari muri kivu ya uyu mujyi wa bukavu rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru ni uko ubu ingabo za faride zikomeje kwangiza abaturage bawo ndetse bikavuga ko batangiye kwahuka mu matungo yabo anakubitwa ndetse mu misozi myinshi cyane bakaba bari gufata amatungo amwe n'amwe agatemaguzwa ndetse utibagiwe n'ibiribwa byabo ubwo ibiribwa mvuze ni insina ibishyimbo byose bakaba bari gufata bagacagaguza gusa uyu mutwe wa e mu makumyabiri na gatatu nawe uri gukoresha iyo bwavaga kugira ngo babashe gufata aka gace kugira ngo hano iyi nterahamwe nyinshi cyane ndetse n'imitwe yitwaje intwaro yose ya emu ku buryo emu yayirwanya igasubira hasi ndetse igatuza kugeza igihe umutwe wa emu makumyabiri na gatatu aho kugira ngo ikomeze isabe umutekano ndetse n'inama ko ari igihe igihugu cya congo kizagarukira uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu kimwe nk'uko nawe ukomeje gukataza reka tubabwire ko ubu igifaya gikomeje kuvugiriza ubuhuha muri aka gace ka bukwavu tukaba twabwiye ko ari muri kivu y'amajyepfo muri Kivu y'Amajyepfo ubu batangiye gukozanyaho ubu aho byatangiye kuvuga ko byanze bikunze uyu mutwe wa M23 utarashikira neza bimwe birenze ndetse bikavugwa ko ubu umunsi bararamuka bashikiye ko bagiye gukora amateka atigeze abaho muri iki gihugu. icyakongo kimwe nk'uko perezida kisekedi ejo yabashije kuvuga ko agiye kuzagaragaza umubare w'abantu agiye kuzavana mu gisirikare asiga ubundi bagashyiramo bashyashya ndetse banabyigiye banabikoze n' mwoga amakuru tugiye kubagezaho bukuriza isaha igihugu cyakongo cyabonye inkunga ikomeye cyane aho ubungubu ukuriza isaha ubu bari kugwanisha ibitwaro bikomeye cyane bari gushaka kurwanya umutwe wa m 23 na gatatu gusa nibigeze nibigeze babigeraho gusa nubwo uyu mutwe wa m 23 nubwo ibikoresho bitangiye kujya bishirirwa ariko ubu ukuriza isaha uyu mutwe wifitiye icyizere bitewe n'uko ubungubu uri kugwana cyane ndetse bakanasa n'ibyo biro by'abo baturage ndetse bakavuga ko byanze bikunze ngo umuturage wese bari gufata ari gukorana n'iki gisirikare cya cya m makumyabiri na gatatu ko byanze bikunze iki gisirikare cya faridese kiri guhita kimuta muri yombi ndetse bikaba ngombwa ko bari kwangirizwa bimwe birenze urugero nk'uko dusanzwe rero tubagezaho amakuru reka tubagezaho amakuru yo kuri e, iki gihugu cya kongo aho ibintu byatangiye kudogera ndetse n'igihe byatangiriye aho ubu umutwe wa m makumyabiri nagatatu ukomeje gukataza ndetse ukmaze kugera no ku nyungu myinshi cyane ndetse no ku baturage aho abaturage benshi cyane batangiye kujya bashimira igihugu cya kongo ndetse bakavuga ko ubu ingabo za m makumyabiri na gatatu zikomeje ukataza mu guharanira uburenganzira bw'ikiremwa cya muntu ngubu wiri ngoma nawe akaza gutangaza ko byanze bikunze ibyo bigize ndetse no no gudatanga iyo nama kugira babashe kugirana umushyikirano ko barimo bibeshya cyane cyane ndetse ko bifite kuzabageza mu buyobe bukomeye cyane nk'uko dusanzwe nk'uko dusanzwe leta yari yemeza kuzajya tubagezaho amakuru gihe nuko kuri izi saha ubu iki gihugu cya kongo kikimara gufatirwa imyanzuro imeze ucyo n'uko ibintu byaje gukariha ndetse bikaza gufatirwa ingamba aho ubungubu kuri izi saha igihugu cya kongo perezida gisekedi w'ngubu ari kohereza abasirikare bakagenda bambaye sevire ndetse bikavugwa ko bari kugenda bakareba ko bari gukorana n'uyu mutwe abaturage baho kiuy'amajyaruguru ndetse na kivu y'amajyepfo ubu perezida gisekedi akomeje gukora cyane kugira ngo abashe guhashya ubu butegetsi ndetse n'umutwe wa em makumyabiri na gatatu gusa ibyo biyemeje ni bigeze babigeraho kimwe nk'uko bagifite akandi gakomeye, cyane kurusha ako bavuyemo nk'uko dusanzwe rero tubagezaho aya makuru n'uko kuri izi saha umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ubu kuri izi saha imigwanire ndetse no kujya ku rugamba rwayo itangiye gukora neza ndetse bikavuga ko byanze bikunze ngo nabo bafite umugambi wo kuvuga ko bagiye kugura ibikoresho bikomeye cyane asigaye bakarindimura uyu mutwe wa faridesi asigaye ubundi iki gisirikare kigasenyuka kuri izi saha abasirikare bamaze gusezera ari benshi cyane bafari ndese ariko ibintu bimaze kurenga urugero nta wundi ubagezaho amakuru ni minisita joyinda TV kimwe nk'uko nta kijya gihinduka mwebwe mukore ibyo twabwiye ase tugende n'agataka